Mwaramutse, uyu munsi turiga isomo rya kabiri ariryo rijyanye no gukora cover letter cyangwa ibaruwa mu buryo bw'ikoranabuhanga rigezweho. Nk'uko tubizi turi kwifashisha flowcv.com. Twihuse reka tujye muri browser ushyiremo ya flowcv nk'uko bisanzwe. Iyo umaze kujya kuri flowcv ako kanya nkwibutse ko turi gukoresha ChatGPT kugira ngo ibashe kudufasha. So dushobora gutayipinga like ndimo ndagira ibi n'ibi, ndashaka gusoma akazi kanaka, hanyuma mpufasha ubu n'ubu nandika ibaruwa imeze uku n'uku. So warangiza muri flowcv wahisemo kwandika cover letter, ugakopi ibyo ChatGPT guhaye, uba ugomba no kwiga gupromptinga, hanyuma ukaza ukabyuzamo. Ngira ngo nanjye murabona uburyo nari nagiye mbikora. Ibaruwa ndayikora, ukeditinga ibishoboka byose, ukamenya ukuri gucamo ibika, ibyo ufite ukabikuramo, ibyo utazi ukabikuramo, cyangwa ibyo wumva bihabanye n'ukuri kwawe nabyo ukabikuramo, kuko biba bigusaba kuvugisha ukuri. Niyo mpamvu ari byiza ko ubikora wandika ndetse unatekereza ibintu uri gukora, kuko ChatGPT iguha sample ariko ntabwo iguha ibaruwa yose. So rero byiza warangiza nk'ubu urabona ibyo nakoze, ndagenda nsoza ibaruwa yanjye, ndanasinya nk'uko bisanzwe. Ngira ngo murabona hano ku ruhande ko nagize ndanasinya. So igisigaye rero kwari gukora review, ukareba ibintu byose ndangije. Ubwo ikiba gisigaye ni gusevinga. Yiza gusevinga ibyo byose none nagiye editinga, kuko ibaruwa zimwe nazanditse kera ariko kako nyine ari kugenda we editinga, kuko n'undi muri flowcv nkora download. Ngira ngo nanga ya preparing your cover letter. So nkora download cover letter, dore ngiyi isa neza, imeze neza, ni cover letter nyine watanga ahantu hose kandi igaragaramo imyirondoro yawe. So iyi isa rero na ya CV bita bigaragara ko uri umuntu usirimutse. Ngira ngo mwabonye ejo na CV twakoze, umuntu utarayibonye asubire kuri video arebe neza niko byagiye bigenda. So murakoze, mugire umunsi mwiza.